Ese iyo bavuze igishegabo wumva iki mu mateka y'u Rwanda? Cyangwa se iyo bavuze umugore w'ingare, bakavuga inshinzi, bakavuga umugore w'igikomerezwa uhangara abagabo, ndetse akaba ashobora no gukora ibirenze ibyo abagabo bashobora gukora, wumva iki? Nyirarunyonga. Nyirarunyonga harimo bihwanye n'umugore w'igishegabo cyangwa w'inshinzikazi, umuvuga amabuye agaturagurika, umwe uvuga ubugabo bugahunga, abatari ab'imbaraga n'ibizigira bakamujya kure. Uyu munsi muze mwegerane, dufate agatebe, twicare ku muco, umuce ubundi umuco ntituwuce, dutaramire ku mugore w'igishegabo mu mateka y'u Rwanda bita Nyirarunyonga. Yari mu ntoki, yari ameze ate, ku buryo abantu bose bacitse ururondogoro rw'icyo gihe bakamuhunga, bakavuga bati: "Uyu we ni igishegabo, ndetse arusha Agashirankwanzi"? Nyirarunyonga yari iki? Yari inde? Yari ateye ate? Mwigere hino kuri Ejene Mwene Sirake, mu nkundire mukore subscribe, like, share na comment, ubundi twiganire kuri Nyirarunyonga. Yari umugore w'umusinzikazi w'igishega mu mateka y'u Rwanda, wari utuye mu Rugarika rwa Kigese na Mbirizi mu Rukoma. Aho ni ahahoze hitwa Igitarama, ubu ni mu majyepfo y'u Rwanda, ubu ni mu karere ka Kamonyi. Ahagana mu ngoma ya Yuhi Gahindiro mu mwaka w'1700, Nyirarunyonga yari umupfakazi ariko afite abakwe n'abakazana. Nyirarunyonga ntiyigeze abura igisubizo ku kibazo cyose yabazwaga, kandi yasaga n'udasanzwe ugereranyije n'abandi bagore bo muri icyo gihe. Ubwo Ababiligi bari babyukije imboga ikigese mu nkuka ya Nyabarongo, igeze mu Kadasaya ka Ngoma, abagore baje kuyireba batangarira ukuntu ari inyamaswa nini, banatangarira ndetse bagirira impungenge abagabo babo bari bayikurikiye bayihiga. Ariko Nyirarunyonga ntiyaterwaga ubwoba n'imbogo, ahubwo we yiboneraga inyama gusa, kubera ko yari yarirukanywe n'abagabo b'ibigwi. Niko kubwira abo bagore ati: "Nimugende mwanike amasaka, musye, mubone icyo murisha ziriya nyama. Burya mubana n'abagabo mutazi." Aho niho wa mugani waturutse ngo agakurikiwe n'abagabo. Nyirarunyonga yari azwiho udutendo twinshi twatumye yitwa sugar mummy wa mbere wabayeho mu mateka. Yakundaga gusambana n'abahungu bakiri bato, maze ubwo abagore bagenzi be baje kumunegura impamvu asambana n'abana abyaye, abasubiza agira ati: "Nta mupfakazi ugaye sinyivuze." Nyirarunyonga kandi yaje kwadukana ingeso yo gusambana n'abakwe be. Aho ni naho abagore bagenzi be baje kumubaza impamvu ashaka gusenyera abakobwa be. Nanone abasubiza ko ibyo akora n'abakwe be atari ugusambana, ati: "Burya mba mbatina." Mbega Nyirarunyonga! Umunsi umwe umushumba yaje kumuragirira igisigati, nawe amubonye afata inkoni ajya kumukubita. Wa mushumba amubonye uburakari azanye, yahise yibuka ibyo Nyirarunyonga akunda, niko kwiryamisha agaramye, intuza yayitunga hejuru. Nyirarunyonga abonye ko ya ntuza ye ishinze ireba hejuru, uburakari bwahise bushira, arivugisha ati: "Bamwe bansakuriza, n'iyi nayo nitoraguriye hari urubanza rwayo." Ubwo yarekuye inkanda ye, arayiyorosa, aryama hejuru y'iyo ntuza, uburakari bwe bushiriraho. Mu bantu Nyirarunyonga yemeraga ni babiri gusa: uwamwogoshaga n'uwamugiraga. Naho ibindi ngo gukama inka, kumwengera ibitoki no kumusanira urugo byo yabihaga agaciro gake, yemera ko nawe bibaye ngombwa yabyikorera. Ariko iyo mirimo yabonaga ko ikomeye, abayikoraga yabakuriraga ingofero. Ese nawe ni ubwa mbere wumvishe amateka ya Nyirarunyonga, cyangwa hari icyo wari usanzwe uyaziho? Ni umugore w'amateka wabayeho, yari inshinzi kabamba, yasamanaga bigatinda, ndetse abavuga bakavuga, abatavuga bakarorera. Nta kibazo cyamunaniraga gusubiza, ibintu bye byose yahoraga ari hafi aho. Aya ni amateka ya Nyirarunyonga. Iyi channel ni ya Eugene Mwene Sirake. Gutarama ni akagaruka, naho ubundi mujye mukunda muze hano twitaramire, munkundire mukande like, share na comment niba mwabikunze. Ubundi abatarakora subscribe kugira ngo inkuru zijye zibageraho bidatinze, mubikore none, mubikore aka kanya, ubundi tujye twitaramira agati gaturike akandi kamere. Naho ubundi yari Eugene Mwene Sirake, icyogere mu nk'ubutagomba inabaza, rwikorana amakuza rwa mukinuzi n'ubukombe, ugenda imbere y'intore ndangira nanga nkarwana. Ndi n'igikaka gikwiye igikanu cy'imfizi, igituza cya ruhogo zambaye ingoma, rugaragara hinda zikotana rwa mucura nkumbi, rwisasira barakaje imihigo, rusanganira ntambara. Namara kwikubita inshuro batangira bakanyifuza. Burya ndi na gato ariko ndivuba, ndi bushari, nshakaje ibyuma barasa ntibagezeho, baranda ntibahandure. Ni intare y'umugara, ndi ngo yakara, ni inzovu y'umubyimba, aho nshikamye hacika itaba. Igitaramo narimo cyicwa n'irungu, abanzi baranyegamiza ngo nzabarwanira ishyaka. Umwe rukumbi, MC w'akataraboneka, icyogere mu nkuba, utagomba intabaza, ni njye wa mbere nkananikurikira. Uramutse ukeneye MC, ukeneye abatahira, ukeneye amazina y'inka, ukeneye abakobwa basohora umugeni, ukeneye itorero ribyina band cyangwa gakondo, ukeneye sonorisation, ukeneye abataramye mu gitaramo cyawe, ukeneye saxophone, ukeneye abakamera bakamejeje, abakameramani bafata amashusho ndetse n'amafoto, uduhamagare kuri 0781507132. Nsubiremo: 0781507132. Ubundi tuze tugutaramire, agati gaturike akandi kaze kumera. Nagira ngo mbagire inama: nimujya mutegura ibirori byanyu, cyane cyane ubukwe, dore ko batavuga amakwe, mujye mumenya ko MC ndetse n'abataramye batabatekereza nyuma, kuko nibyo bigira umuhango mwiza w'ubukwe. Nshuti bataramye rero, gutarama ni akagaruka. Duhora dutarame, tuze duhugurane, twicare ku muce, ntiduce umuco, ducocagura amagambo twicaye mu gacaca, duhamagara inkumi, abasore b'ibihame ndetse n'ababyeyi baze bavuze impundu, abagabo bivuga imyato, dutarame imitaga n'imitaga n'ibishaka ibinkere idacika y'abagabo kandi y'abahizi, dutereke rwagati kanywa abagabo cyangwa kanywa abahizi, intango y'ubumwe. Ubundi twese tuyisomye, ntawe ucura undi, ari abana bakuru n'abato, ubundi twikomereze muri uwo mujyo. Ababikunze nkanjye rero, urutoki rwanyu hejuru, mutange igitekerezo cy'icyo twazaganiraho ubutaha, kugira ngo nk'uko Rumaga bivuga, tujye twitaramira mu Rwanda ruzira umwaga, u Rwanda ruzira imbereka, u Rwanda ruzira guterwa, ahubwo ruratera ntiruterwa. Ubundi twese twikusanye, twishyire hamwe, tuzarurasanire. Rero Nyirarunyonga, bakobwa, ntabigisha imico mibi, ahubwo mumukoreho isomo ryo kutigira ibishegabo n'ishinzi, ahubwo mube abanyamutima n'abakobwa b'umucyo, dore nimwe muzahekera u Rwanda uyu munsi n'ejo hazaza. Naho ubundi ngende Jene Mwene Sirake, umutaranyi wanyu byahamye. Nuko reka nigendere uku, ubundi mbyine umutaho nikoze mu ngamba yindi. Tuzasubire ubutaha. Gutarama ni akagaruka. U Rwanda ruzira umwaga, umugani wa Mumaga, burya umugore si umuntu.